nyuma yuko abatutse vava bavuga ko ari kwigirishwa kwa muganga atarwaye, ndetse bari bari kuvuga yuko ari kwigirishwa kugira ngo abone amafaranga yo kurya. Bakimara kumenya ko yitabye Imana vava, umva ukuntu bari kwicuza n'amagahinda kenshi n'amarira. Amagambo twavuze we amuvugiyeho ko gutwika bizadukoraho, Mana imbabarira. Ushobora kuba harimo ikindi kintu, nukuri rwose Mana, nukuri rwose ndabinginze, ntabwo nigize nangura mukobwa. Uko ni ukwicuza kwabo, noneho umva vava uburyo yatakambaga ndetse asezera ku nshuti ze. Ndaribwa cyane ngura imiti wazihenze, ngura mu mafarumasi imiti irampenda, kandi bose bange muriye harimo n'uwo mama wo hanze mama bebe, Imana iguhe umugisha. Ndarembye cyane rero nabwiraga abafana banjye ukomerewe, Imana nimfashe ikankiza, nzakora ikiganiro kirambuye. Iyi nkuru warayibonye, nanjye narayibonye. Ako se ko wayibonye yakwigishije iki? Ese ko wananze kubibona wakora ikivava, none wibutse kumugira icyo umukorera atakiriho? Mbega iki ni igisebo. Dore imbogo, dore imvubu, dore impara. Vava cyangwa se dore imbogo wamenyekanye ku izina ritunguranye cyane, ndetse ryahogoje benshi, ndetse ryatunguye benshi. Indirimbo ye dore imbogo, dore ifarashi, dore ihene. Vava akimara kumenyekana, umuntu wamuzamuye bamwita Bruce Melody. Urwego yari agezeho twafata nk'igitekerezo ko ari Bruce Melody waba warabigizemo uruhare cyane, ariko nawe akaba ari gutungwa agatoki ko nta kintu yigeze amufasha igihe yari arwaye kwa muganga. Nongera kugushimira wowe uri kumva biri hanze kabiri ngo uhaye ikaze, njye kukugezaho inkuru n'amabanga menshi utaruzi hagati ya Vava na Bruce Melody, hagati ya Joyeuse n'uwo bita Junotis Genza. Ukomeza kudutera inkunga ukanakurikije mugenzi wa subscribe, yewe nihaza n'akazugira ugakandi kugira inkuru yose nzajya nsohora buri munsi ujye uyibonera ku gihe. Ku munsi wa mbere dore imbogo agihura na Bruce Melody, umva amagambo yamubwiye. Njyewe nishimiye guhura nawe, kandi warakoze gukunda indirimbo zanjye nta muntu ubigutegetse, ukazikundira gusa. None uyu munsi tukaba twicaranye, ariko ubwo iyo ndirimbo urata niba ntaribi wayikunze nka ryari? Ndakurya k'inyuma have winyegereza izo ntoki zawe, kuko nizo zinshyira muri danje, nizere kutameze nk'inshuti zawe. Dore none waragunye karabaye, iyo nsinziriye ndakumva. Ugenda byari birori iwacu hara bashyitsi. Vava na Bruce Melody itariki bigize guhuriraho icyo gihe cyari kigeze kugira ngo Vava azamuke amenyekane. Byarabaye, arakundwa, waramukunze, nanjye naramukunze. Ariko nubwo Vava yaje gukundwa, ariko ubu ngo tuvugana iyi tariki ntabwo akiriho. Yewe wiyemeje no gushingwa kandi mu cyubahiro. Ikibabaje muri ibyo byose ni uko abamukoresheje, abo yinjije amafaranga ku macana atandukanye, bose ntabwo bigeze bamufasha mu gihe yari arwaye. Ariko twatunguwe no kumva ukuntu buri wese yamugira imbabazi. Yewe hari abamututse, hari avuze ngo ni prank, hari avuze ngo ashaka ngo kugira ngo babone amafaranga yo kurya ngo ni inzara. Bose barahuruye, gusa Imana ibababarire abantu bose baba baravuze nabi Vava, kubera ko niba wabivuga ari nk'imikino ntabwo ubuzi ko biraba impamo. Gusa Vava atari yitaba Imana, yari yarabwiye abashuti be cyangwa se inshuti ze aho ubuzi kagera ngo nta namuka apfuye
ntazagira umuntu muririra kandi ngo ni munarira ngo muzarere gake umuherekeze neza umvuka bivuga yewe ndamukamfura ntazagira umuntu ndirira iyi message ni nshuti zanjye n'abana banjye muzarere sante gake ariko ni muzarere cyane Niba ari bwa mbere ugeze kuri YouTube channel yanjye Making a show niba ukoze subscribe n'usanga utarayikoze uyikore Making a show niba warakanze kunzogera n'usanga utarakanze kunzogera uyikande Yuri kukugeza hehe inkuru banyitabiri hanze kabiri Iwacu hara Mukanye saa 10 bafitiye inkuru ikomeye cyane umuntu uribuze kuyumva birasaba kunywa amazi menshi kuko aho byatangiriye vavu wa muroze wateye ibira bibazo byose bya vava yewe ndetse akaba ari gukurikiranwa inkozi bishinze niba utarakoze subscribe iyi nkuru ntabwo uribuze kuyibona birasaba rero ko uyikora kugira ngo saa 10 zuzuye ino nkuru nibwo iri busohoke ndi kuyitegura nayo ubwo turi bwayibone muri sumerodi kuri sumerodi mu buzima bwe busanzwe igiraga umutima wo gufasha kandi ahiri hasi atiyiteye ngo urinde ariko uko yagiye kera bwahoro gahoro agira amafaranga ndetse ubutunzi bwiyongera niko umutima wo gutanga no kubana no kwita ku mfubyi kwita ku bakene byagiye bimuvamo kubera ko uyu mwana ni vava ndetse niyo yakwiye kuba yaragiye agera kuri urwego rwo gutereranwa n'abandi bantu una Bruce Meddy abirebere kubera akazi ko agaciro k'uyu mukobwa ndetse akaba yaramwongereye n'abafana ndakubwiza ukuri Bruce Meddy aho uri unigaye cyane ntuzi ko nta kintu wakoze kuri vava kandi wari uzi neza ko arwaye ufite amafaranga menshi ugenda mu modoka ihenze urabizi neza vava ubuzima bwe ashobora kuba yari nakuganiriye amwe mu mabanga y'ubuzima bwe ariko kuba tutabonye ifoto yawe aho yashinguwe nawe tukubone ugaragara mu bantu bitabiriye mu gufasha nababaye cyane nabivuze juno kizigenza sinakubonye juwayezi niba wagiye ariko ntabwo wagaragaye mujye mwigaragaza mwerekane urukundo mujye mwageze ahantu mwadatabaye kuko abashotsi twabonye ariko hari abo tutabonye kuri kamera ubwo turere mu bindi biganiro ariko niba muzi ko mutatabaye mugenzi wanyu mwirwanaga mwarasangiye akabisi n'agahinda rwose abasitari mwese mwiriwe muvuga vava abanyamakuru mwavugiye mu gikari nababwize ukuri niba mutaratabaye nk'uko bihagije mfite ikibazo ndabizi wese kurura yishira ndetse buri wese arikunda ariko reka tugaruke kuri umwana witwa ngo ni Joyeuse na Juno we ndebe hagati yabo ese bihagaze gute Joyeuse ubu tuvugana abaye mu buzima bubi nawe nubwo mutamubonaga bigaragaze cyane ariko nawe ntabwo yishimye yewe benshi bahugiye mu magambo aba bari bakwiye gufashwa nk'uko muba mwarafashije bakazamuka ikintu nshinje abatari bafite amafaranga ndetse bagerageje gufasha abana bato bakazamuka uko vava zamutse juno kizigenza niba uri kunyumva umva aka kantu uwo mwana w'umukobwa ngo ni Joyeuse utamuterana nk'uko Bruce Meddy yateranye vava fata uwo mwana w'umukobwa umwiteho akeneye uburere kuko ni umusitari tugiye gusigarana wazamukiye mu kazi ko mu rugo niho umuntu tugiye gusigara tureba duhanga amaso Joyeuse ukize amakenga ya ushobora gusanga n'aya mashuri yari yaratse yo kwiga imyuga atarayabonye mwirwa mumakoresha ibiganiro mu abanyamakuru mumukuraho interview ariko se mumufashe iki ko byagaragaye imyaka yose yari ishize kuri vava nta muntu wari uzi iwabo w'umunyamakuru mama we yaje kugaragara kuri kamera ari uko umwana we apfuye kare na kose mwari muri umutegetsi mujya kureba ibyo abari abana ba vava
amakuru akaba amenyekanye finali bivuga ngo nta rukundo mugira murikunda mukora mushira mu mifuka yanyu mugabanya ubusambo ndetse ntimugabanye no kuvuga nabi ngo ni ugutwika ubuse ko mwamuvuze nabi ngo ni ukwigirisha kavuye mpungutse tujye twirinda kuvuga ibitari ku mutima wacu komeza gushimira abo twabanye muri iyi nkuru Imana ikumere umugisha twige gufasha twibuke urukundo nk'abanyarwanda ikindi niba uzi ko ufite inkuru yakubabaje iri ku mutima jya kugusigira nomero yanjye muri sikirini uzanyandikire kuri WhatsApp ubundi nigusohorere niba waba ufite bizinesi ukora ziciriritse abandi bakaba baraguhenze ufite TikTok iribwa ni 45 nagira nitumbi cano nakunyurizaho linki yawe bakakumenya abakiriya bakagusanga aho uri cawe duhure saa 10 rero muri iyo nkuru ya kasamutwe ndi busohore bye.